Muraho neza bakunzi b'inkuru nshyashya TV. Nonaha dore ibyago birindwi byo gushaka nabi. Ndetse ngiye kuguhereza n'uburyo burindwi ugomba guhangana n'ibi byago. N'amagambo yavuzwe n'abahanga Kwisi ndetse nyagwereza mu Cyongereza no mu Kinyarwanda. Twagiye rero. Ibuke gukanda subscribe na like kuri iyi video. Bura amahoro mu rugo. Ntonganya n'amakimbirane bihoraho. Iki ni icyago cya mbere. Icyago cya kabiri, ihungabana ry'abana. Abana bakurira mu bwoba ndetse n'agahinda. Iki ni icyago gikomeye cyane. Icyago cya gatatu, igihombo cy'umutungo. Amafaranga n'imitungo birashira kubera amakimbirane cyangwa gutandukana. Icyago cya kane, kwiheba no guhangayika, stress n'umunaniro wo mu mutwe. Icyago cya gatanu, kubura icyizere n'icyubahiro, inshuti n'imiryango bigenda bigutakariza icyizere. None icyago cya karindwi, no guteshuka ku nzozi, intego z'ubuzima zigahagarara cyangwa zigapfa. Icyago cya karindwi, gutandukana nabi ndetse inzangano n'ibikomere by'igihe kirekire. Amagambo yavuzwe n'abahanga witwa Frederick yaravuze ngo, it is not a lack of love but lack of friendship that makes unhappy marriage. Shatse kuvuga iki rero? Ukubura urukundo bituma urugo rubura amahoro, ahubwo ni ukubura ubucuti nyabwo. Witwa Leo Tolstoy yaravuze ngo, all happy families are alike, each unhappy family is unhappy in its own way. Shatse kuvuga ngo imiryango yishimye isa ngaho ariko buri muryango ubabaye ugira akababaro kawo kihari. Meya Angelo yaravuze ngo, love recognize no barriers. Urukundo nyarwo ntirumenya inzitizi. Stefano Cave we yaravuze ngo, strength lies in difference not in similarity. Yaravuze ngo imbaraga z'urukundo ziri mu kwakira itandukaniro, si mu gusa biraho ngaho gusa. Oprah Winfrey yaravuze ngo, choose people who lift you up. Damo abantu baguteza imbere aho kugusubiza inyuma. Ye kuguhereza agakuru gato rero gashingiye kuri ibi byago birindwi birangira nkuhereza ndetse n'uburyo wahangana nabyo. Mu rushingiye ku byago byo gushaka nabi, abayeho umusore witwaga Patrick washakanye na Claudina vuba cyane kubera igitutu cy'ishuti. Intangiriro bari bishimye, ariko nyuma y'akanya gato amakimbirane yaratangiye. Icyo ni icyago cya mbere. Buri munsi baratonganaga, abana babo batangira gutinya kuvuga mu rugo bakabona ko bahejwe. Icyo nacyo ni icyago cya kabiri. Patrick yatangiye gusesagura amafaranga yirukanga mu bagore ndetse no mu bakobwa. Nuko ibyo ngibyo byirukangamo yibwira ko ari gushaka amahoro, ariko burya icyo nacyo ni icyago cya gatatu ndetse cyangwa ikibazo cya gatatu. Claudine atakaza icyizere n'inzozi zo gukomeza amashuri. Cyo stress irabarenga, batangira kugira agahinda n'umunaniro ukabije. Abaturanyi n'inshuti batangira kubabonamo nabi kubera ko imyitwariro yabo yari idahwitse. Intambara za buri gihe z'urudaca. Amaherezo rero yaje kuba mabi cyane, batandukana nabi, basigara bafite inzangano. Nyuma y'igihe Patrick yaje sobanukirwa ko gushaka bisaba kubanza umuntu no kubaka ubushuti, ukabanza wamenya umuntu, ukabanza no kubaka ubushuti, nta byo guhubuka. Claudine nawe yagaruye icyizere, yiga kubanza kwiyubaka mbere yo kongera gutekereza ku rukundo. Somo rero, gufata icyemezo cyihuse mu rukundo bishobora guteza ibibazo bikomeye cyane, ariko kwiga no kwiyubaka bishobora kongera gutuma ubuzima busubira ku murongo. Uburyo bwo guhangana n'ibyo byago rero ushobora guhura nabyo mu rugo rwawe. Icyago cya mbere, uburyo ugomba guhangana nacyo, fata umwanya wo kumenyana neza n'uwo mugiye kubana. Icyago cya kabiri, ganira kenshi kandi wumve mugenzi wawe. Tumanaho ni ingenzi. Shyiraho intego z'umuryango, mwumvikane ku buzima bw'ejo hazaza. Kane, saba inama z'abakuze cyangwa abajyanama igihe hari ikibazo
kigukomereye. 5 ubahana no kwihangana. Ibyo ni ingenzi cyane. Ntihakabeho gucika intege cyangwa guteshanya agaciro ngo wumve ko mugenzi wawe ntacyo ashoboye, ahubwo ugomba kumugirira icyizere kugira nawe akikugirire. Ibyo bizamura urukundo. Kwitaho ubuzima bwo mu mutwe. Fata umwanya wo kuruhuka no kuganira ku marangamutima. Kwiyubaka ku giti cyawe. Umuntu wiyubashye arushaho kubaka urugo rufite imbaraga. Ndabakunda cyane cyane. Yabagezagaho iki cyegeranyo cyitwa inkuru ku buzima ni Fabi. Ese wamaze kuduhereza subscribe cyangwa ntago wari wayikora? Ese umuntu kwine subscribe na like wamugeraho ufite inyota akaguha amazi ntabwo yayaguha, ariko rero ndizera neza ko wayampereza cyangwa wayatanga. Bereza aka like kugira ngo uzajye ubona video ngizi ndetse na subscribe zajye zikugeraho zisukiranya. Ndabakunda cyane cyane. Imana ikomeze bandebera icyoroshye. Ciao.